Bumuretse, bumuretse, bumuretse. Umva. Nyegera, nyegera, kuko mbona ntabishaka. Nyegera. Ariko ubundi rero kwirirwa umuntu ahora kwinginga, ubundi kukwingingira ku nkubiri. Ujya kugira umuntu wajyaga kumpobera kandi wingira ingagi, bari bujye mu birunga, bari bujye banyitaho bya buri kanya. Ndabibona tu ntaribi. Mwese mureka mubaze, wigeze wumva inkuru yabaye mu kigo? Ampaye inka rero. Inkuru ni kimomi, inkuru yabayeho ubwo byagenze bite? Ahubwo wayumvishe ute se uko wabyumvishe? Numvise abantu ngo basomanye. Ukiri kuri iyo topic. Aha. Oya, ngaho mbwira, umpamagariye iki? Ubu ngubu rwose ubu ntabwo ubona ko bari bambaye imashini ngo nyijyane, ariko nkavuga ati ndakubonye, ibintu byose ndimo mise mbivamo ndabiretse, ngo mbanze nze sinanakubona. Wajya ubiha agaciro ko Va ubwire Axel, igihe nakakubwiye ngo njye nawe urukundo rwawe nawe rurangira. Iyo urebye umukobwa nkanjye mpera hasi ndeba neza. Uri kundeba? Uri kundeba? Oh my God! Uri kumva njyewe wakumva iyo nkuru mu kigo, njyewe head girl ngo nkundana nawe. Uri kumva ibintu byawe? Kugira ngo ubundi wari inzuki byagenze ute? Ariko ngiye Ibyo ntabwo urampobera bikorera. wabyanga wabikunda. Umuhobera. Banza uzurebe. Ubu njya kwirwa ngenda mu kigo hose mvuga ngo Shanivira arabeshya, ngo iwabo ni abakire kandi ni abakene, bajya guca inshuro, bajya gusema. Ubu papa wawe urirwa ubeshya abanyeshuri ngo papa ntabwo mumuzi, ngo papa ngo acuruza amamodoka ya Ekobo, mwirwa mujya guhingira abakire ngo mubone ibyo kurya, ngo mama wanjye ngo nibiki nibiki, ngo ndiga neza, ngo ndatsinda, kandi n'ijye uba wagukopeje, n'ijye ugusobanura n'ijye cyose, cyangwa njye mbyihorera, njye nzajya mbyihorera njyewe. Ngabanza umuhobere, banza Basi umuhobere. ndaguhobera. Ariko nizeye ko ibyo bintu ari wowe ubizi wenyine. Ariko babe banza umuhobere, reka mbanze kire na kino kintu hasi kitambangamira, babe banza umuhobere. Ase ko mbona utabishaka, ubundi mbwira ko mbona nta bintu ko mbona ntabyo ushaka ku muntu. Ubu ngubu njyewe Nari mfite ikiraka, ntabwo nshaka ku kigo akaba ari ikigo. Kuri muntu ni izina. Iki kiraka se kandi? Se wowe uranzi ukuntu umeze. So ubizi ko nta nshuti se nabitanje na bla bla. Ndakubona uri serere rimwe na rimwe sinakwizera ko ugiye kuba serere. Yewe nta kiraka wabura, upfa kuba harimo ibiceri gusa. Yewe byose mba ngomba kubikora kandi neza, ku buryo n'ejo bundi unkeneye wambona. Ikintu nshaka ni kimwe rero. Hari ideni nari mfite, ariko nshaka ariwo yigura. Ikibazo Uriya muca ngo ni Tony, uramuzi? Ndamuzi. Sijya ukunda kumubona ko nawe ameze. Umuntu ubona arariba. N'iyo umureba uba ubona iwabo utazi ukuntu bumeze. Biriya mwana nyine nta bidanje, hari igihe bari karuma y'ubuzima, ariko ntari ndamuzi. Wowe mbwira ngo deal ni iyihe? Upfa kuba harimo ibiceri, wowe twumvikana amafaranga, nanjye ikintu ubundi nawe mbaze ikihe. Ariko none bimeze. Urabona Kesi uriya? Ndamuzi. Nimba hari n'abakobwa ba mbere nkunda hano mu kigo, urabona Kesi. Ariko ikibazo ni kimwe, banza wumvise, ikibazo ni kimwe. Hari umuntu uri kunyitambika. Uzi ko bananirwa, yigeze ubyumvaho? Tony ari urwana na Kesi se? Oya. Tony nanuze barwana bapfa. Ariko none se uramukunda Tony barwanye? Ntabwo ndi kubyumva. Uretse mve ukuntu byagenze. Nanjye ntabwo nari nzi ukuntu byagenze. Nagiye kubona ngo numuca amasha kubita umukuru, ndibaza se amuhoye iki. Ngiye kumva numva ngo Tony basomye Kesi. Kandi umukunda. Ukuntu nabakijije, nibajije ukuntu nkijije umuntu wasomanye na Kesi, nzi ukuntu nanjye mukunda. Numva nanjye iyo mbimenye nanamukubise nk'ikintu. Noneho wowe wagiye kumukiza utazi uburyo byagenze, ukiza uwagusomesheje. Nasanze turi kuganira mwana, twari kuganira nyine bisanzwe biri aho ngaho. Urabizi Tony na Plato ntabwo urabajya bumvikana n'uriya mukobwa cyane. Uramusanga bamwikura, ariko uriya mukobwa ntaba ashaka kumvikana nawe na gato. Ariko nyine wumve ngo byabaye beef hagati yabo, ariko nanjye nahise numva ntazi ukuntu bibaye kuri Tony, nahise numva ntazi ukuntu bibaye. Hanyuma rero mission ubwo ni iki n'ukuntu bihagaze. Ikintu nshaka kuvuga. Si umana yanjye, ubu nk'aya manota koko mba nagize. Ese bra, ubu aya manota 36% n'ukuntu uba wansobanuriye nkabyiga nkabifata, Nkabyuka amajoro nkaza nkakubyutsa itiva ujya kunsobanurira ariko ndebera amanota nagize ubona bitewe n'iki? Ahubwo bigira ikibazo wowe se, ahubwo urabona wowe bitewe n'iki? Nanjye ntabwo mbizi kuko ndiga bikajyamo ariko nagera kuri examen bikanga. Uba wantesheje umutwe ngo usobanure none reba amanota uri kuzana. Nese ubu koko ni ubu ni nk'ihe nama wangira kugira ngo basi njye mbitsinda nk'abandi bose? Uburyo wigagamo sibyo? Reba amajoro mbyuka abandi bakiryana n'isaha itarabika nkahita ngakubyuka. Ibyo ndabyumva, ubyuka ayo majoro ahubwo se wiga ugoroka bigenda bite? Ukuntu uba utagize uba wansobanuriye wanyigishije tukabyuka kare abandi baryamye ariko ngo kugira ngo nsinde ariko ndebera nk'amanota mba nagize amanota 36%. Rero ugiye gushyiramo imbaraga wige cyane kugira ngo tuzabikore ku kizamini. Ni izihe mbaraga ntakoresheje koko? Reba nawe kugira ngo umunyeshuri muzima agere amanota 36%. Reka ndabizi uzabikora. Aho uzaheza musobanurire ikitumba, sibyo? Brave rero njye ngiye kubyihorera kuko n'ubundi byananiye. Ahubwo hari akantu ashaka kuvuga. Bigize kandi. Ikintu ashaka kukubwira. Brave rero nyine njyewe Axel ndamukunda cyane. Cyane cyane. Kandi iwe nyambona adashaka kumvugisha. Nakora iki kugira ngo nigarure umutima? No, we don't know why it's going on. Abona buri munsi umbaza amakuru ye buri saha. Ariko simbizi. Usanga akaba afite ndakunda. Ariko ninjye. Ninjye se? Nzi wewe yawe gukunda akaba atakwitaho. Mva, uwo muntu ntago ibyo bintu bibaho. Ibaze rero, hari uwamutwaye. Nzi neza ko Axel ari uwanjye. Oya, ibaze rero umuntu umubonye byo byonyine. Nimba namwica, gusa mfite n'uwe kiramurogesha. Namurogesha agapfa. Kwirwa umuntu ahora kwinginga, ubu ndi kukwingingira ku mpobero. Ubu ngubu ngende ngiye mvuge n'ibindi bintu ngewe uzi ko ntazi. Kwa gatanu wirwa uragiye ufasha agakapu uragiye uraba bagwaye uruhushya ugenda rwa abasekirite amafaranga 5000 kayabahereza ati jyewe ngiye hanze nzagaruka ku wa mbere. Ubu byaranguze najya nkabibwira master. Axel kabasi muhobere. Ngamu muhobera neza ubundi muhobere neza numve nguwemo rwose mvuga ati muhobeye shanivira rwose. Reka umva mobeye tuwene neza. Banza uca akabugi dore buri no kunsumba batazavuga ngo muhobera neza rwose. Gwamo neza uko ase ko mbona utanyegera rwose weho n'imibare noneho imibare we nzahita nyikubwira yose uzahita yuzuza nta nubwo nzongera nta kintu nzongera kubivugaho birabira. Muhobera neza reka undi munota nk'umwe wonyine undi munota rwose uci undi bumuhobeye neza. Ubu ngubu noneho ushatse twavugana uhagaze kugira ngo ndebe ku gasura kawe keza ariko nshaka ubu noneho si ukukubeshya ibi byishimo mu mutima wanjye wagira ngo sinzi ukuntu byageze ariko ubu ngubu noneho kuko mubi ubu ngubu icyo ushaka cyose cyaba ari ukwiga isomo ryose ryakunaniye ryose jya mbwira nkubwire icyo ushaka waba ushaka kujya hanze noneho nta kintu nzavuga rwose ubu ngubu ushaka ubu ibyishimo sinzi ubu nakubwira ati mu mutima wanjye bumeze ubundi wewe nani mugoroba uze kundeba none wongere umpobere inshuro imwe wongere umpobere noneho nishime noneho byaranye si ubu ntabwo nagenda ubu wakwigendera ugakora inshingano z'ikigo neza ukagenda ukurikirana nyine inshingano z'ikigo nta kibazo rwose nta kibazo ariko we ubimenye yuko ukunda nari nta kibazo genda ariko uri mwiza oya pe ni ukuri uri mwiza Imana yakuremye ku wa mbere. Axel ntawamuntwara reka nta muntu wakunda Axel nkuko mukunda. Uzabimugaragarize rero ujye umwereka. Nta kuntu ntabimwereka ariko nyine mbamura adashaka kumvugisha. Sinzi ubu ngubu abona buri munsi mbaza amakuru ye buri saha mbaza ngo ameze ate burya ni urukundo rwagusajije. Mba nkubwire ese ndakubwira ngo iki kugira ngo ubyumve Axel ndamukunda cyane ariko ndaje nkurebera amakuru ye nyine menye ko wabigenza ntari ukuntu se shaje. Neza neza wagira ngo ni cya kibunda barashishije Putin, harya bacyita ikarachinikofu. Njyewe nzagushyira muri Amerika nkuremo abantu bose nkubwira ati ngwino kidomani cyanjye. Nibyo nibyo rwose, ariko mbavuna utabishaka. Sha nta kibazo, ariko nyine ubyumve ko Axel mukunda cyane cyane. Adia, nta muntu nka Kesi wamboneye. Yewe si ubu Kesi, sha Kesi ntabwo nabonye, kuko nawe urabizi ko kino kigo ari kinini, ntabwo nakubwira ngo namubonye, ariko ashobora kuba ari mu mashuri. Genda urebe, wenda genda umushakishe urebe ko umubona, gusa njyewe ntabwo yambwiye iyo yagiye. Ni Kesi uri kuvuga? Mubonye ari kumwe na Ada batambika kuri la bloke, basa nk'abazamuka bajya kuri la bloke ya gatanu. Wagerayo ukareba ko urabona. Bambwira kuri iyo tiro rero bimeze bite? Rero ukuntu bimeze rero, urabona Kesi suzi ko umwana wese ndabikira Kesi n'amukira, ariko numva ngiye ndamutse nyikoze cyagaragara nabi hagati yanjye na Tony, kandi Tony azi ko ndi inshuti nawe, urumva byahita bigaragara indi sura mbi. Icyo nshaka rero ni iki, ni uko ari wowe ugiye guha icyo kiraka, ariko tukumvikana ikintu kimwe, amafaranga azavamo tuzayagabana. Kuri iyo deal se? Iyo deal ngiye kubwira, kuko urumva n'igihe akabaye ngiye kuyikora akunguha ikiraka nk'umuntu wanjye, sinabwo kubyumva. Ariko ntaribi mani, ntaribi ipfa kuba ari ibiceri, ubwo nyine nanjye ndashaka uburyo nongeraho amafaranga, ntaribi tuzagabana. Nta kibazo, utari kumwe bimeze rero nuko uraza kumubabaza, uwamukorera iki ntabwo mbizi, ariko icyo nshaka ni kimwe, nuko uraza kumubabaza. Ibyo biroroshye. Urabikora? Ibyo biroroshye kabisa. Upfa kuba ari amafaranga, ibyo biroroshye. Akunda buze ikintu mfanura amaca. Wapi ntabwo ushobora kuba wamuhemukira ko utazi n'ikintu uri bukore. Ntuzi nyine ko utanconeshije, mbwira bimeze bite ubundi. Ubushize twakoze amarushanwa, bari bamaye ikiraka, nagombaga kugitsinda uko byagenda kose, birangira kuko ari babiri batsinze kuri finale. Urumva ukuntu byagenze? Tayari ubwo Kesi noneho we twese dusa nkaho twangaye, uretse ko nyine naje kwiyunga ngasaba imbabazi, ariko biri aho ngaho nyine. Icyo nshaka rero ngorera iki, nuko uraza kumubabaza uburyo Kesi aravuga uti wabo namenya ko ari nanjye, kuko arabizi ko azi ko ndaje ngishaka kubikora, ariko icyo nshaka nuko uraza kubikora, sibyo? Ibyo biroroshye. Ubwo yaraza kuvuga ati wawe West ni njyewe. Upfa kuba harimo amafaranga, ibindi byo ubimbaza. Urabyo urabikora? Ndabigukorera. Urabikora? Mwana urabikora? Ibyo ndabigukorera humura. Ariko nsebeje shumbi. Ibyo biroroshye humura wewe, ahubwo mbwira ngo ikiraka ni ryari? Akazi ni ryari wowe wantindi? Upfa kuba wambwiye ko harimo amafaranga ko turi bugabane, ntari bubwo nanjye kumurampa gatubutse kugira tuze kugabana nyine nanjye ngira ikintu mfataho. Ahubwo mbwira ngo ikiraka ni ryari wowe wantindi? Bwira. Njye ntabwo natanga aka kanya ngo uhite nguhe isaha, ahubwo wowe gahunda genda ujye kureba Kesi, urumva ugende urebe Kesi uko arabikubwira ugira icyo urahindura bitewe n'umujinya afite. Hanyuma uko ikiraka kiri ari nyine ubinkorere mwana, ndakwizeye kandi bro. Tony none nava mu nzara zaringa ngaho ndi nyamanika. Jesus! Azenade, Tony yasomanye na Kesi ngo atarabafata. Ariko nta ntukabaza ibintu uzi. Ntabyo ko byabaye se? Ubura uri muri iki kigo. Nta kintu uzi cyabaye muri iki kigo. Aho ujya wasimba muri iki kigo. Reka Tony na Kesi. Tony na Kesi. Reka Prataze asange barimo gusomana bagwatiranye banze kurekurana. Ayo byo byabaye hari neza neza. Umva byarabaye gutya neza neza, umuhungu afata umukobwa banga kurekurana neza neza. Pratakiza. Byo kwita ngo ni ngo Tony ngo ni ibiki n'ibiki ngo baravukana. Reka ibyo ntabyo yabyitayeho. Yaramugukubitiye. Ndakubwiye ngo yaramukubise aramukubita mimigeri biki ibipfunsi byose arakubita umuhungu atitaye ngo baravukana. Noneho icyagusetsa kinababaje, yafashe amenyo yose, nimba yarakubisemo ifuni, nimba yarakubisemo ibuye ntabyo nzi, gusa amenyo yose Tony yaraciye hasi, yose ari hasi, ubu ni ibihanga, nimba nabyita ngo ni manyobwa, nta menyo agisigaranye, yose yaraciye hasi. Wa mukobwa we nzagufatisha pe, byansaba kurwana, byansaba gukora intambara nk'iy'Uburusiya na Ukraine, nzagufatisha. Ariko intwaro ya mbere burya ndayibonye. Intwaro ya mbere ni ukumenya ibanga ry'umuntu. Kuko ubu ngubu byansaba iterabwoba, byansaba kukubwira ibintu byose bibaho n'ibitabaho, nzabikubwira. Ko ari ikindi kintu namaze kumenya rwose ahangaha nongereye kuri kino gihe, namaze kumenya yuko umuntu ubaho adafite amafaranga nta n'ubwiza, ubwo umeze nkanjye nyine nta bwiza ntaki, uwo muntu rwose we ntango bamukunda, ntibamukunda abantu. Abakobwa noneho ntibaba banamukunda na gatoya. Ariko nanjye kugira bankunda nzakoresha iterabwoba njye mbakanga, mbabwira amabanga yabo nzisha, nanjye azankunda. Ariko azankunda rwose njyewe. Ubundi ako gukundana na doyene ni na byiza byo byari biryoshye kumuhobera uriya mwana. Ubundi gukundwa na doyene ntako bisa na noneho mbaga wumva ufite mu mupira wawe. Iyi nayo mfura pe, iyi nayo mfura nayitinde mfura. Ubundi amasomo isomo ntabwo kwiga muri etide byari ukumpobera, none byabaye nta etide nkora, nta kindi kintu ubu nakora. Ubu ngiye kugenda nicare numve meze neza rwose. Oh my God! Wambabariye ko mwambabariye wa ukuri ndabingize ntabyo nzi. Ubu rero nari nzi ko iyi nkuru yize, none nsanze utayizi. Gusa nyine reka njye gushaka gutara andi makuru numva aho bigeze. Gusa nyine njyewe nzakubwira, ariko nyine sinzi noneho ukuntu byaracitse. Ntari gusa byaragiye. Axel antwaye umwana. Ubwo Nadia kuki akunda Axel, ubwo ntabwo abona ukuntu amwitaho. Reba ntamusobanuriye, ariko Axel ntabwo azantwara umwana. Twirirwa na buri munsi n'inshuti yanjye, ntabona ko nkunda Nadia koko. Ntabwo ari byo. Nadia ntabwo uramuntwara, kandi Nadia igiye kumwizirikaho ntabwo arancika. Akoresha Tony yasomye cya kese kabisa. Ariko nanjye nshaka kumubwira Nadia ko mukunda. So ndamubwira nawe, ariko reka manze mutegure ndamubwira. Nukuri njye reka mbabwize ukuri, ibyo bintu muri kumbaza ntabyo nzi pe. Reka nkubwire, uratubwira aho icyumba cyawe kiri. Rambura, nakubwiye ngo urambure. Nukuri mbabwize ukuri kw'Imana, nukuri kw'Imana ibintu muri kumbaza nta na kimwe na kimwe. Byose reka nkubaze Tony, njyewe nigeze nsomana nawe? Oya, neza. Ibintu byo gusomana ntabyo nzi pe. Ibyana by'ibikeneye. Urakomeza kumanura turasereza. Ibyana by'ibikeneye byabura ubwenge bikabura n'ubwibutso ko twabayeho kubw'abakire nkatwe. Nukuri. Bavuga ntuvuga. Ukimura. Reka mbabwize ukuri nuko. Nukuri kw'Imana. Mwambabariye koko. Uratinyuka, urabizi rero hano ndeba ni kukubwira. Urabizi ndi umwana w'umuyobozi w'iki kigo, ariko urifata ukansebya, ugatinyuka ukansebya. Nuko kw'Imana reka mwubwize ukuri kese nta hantu nigeze. Mbese ubu nakuvuga mushaka iki koko? Nigeze nsomana nawe. Si musoma koko. Njye nanavukana n'umuntu ndasoma. You don't know why it's going on. Njyewe ibyo bintu muri kumbaza Plato amaze iminsi ntakimubona. Ubu uracyahakana yuko ibyo bintu tugeze ubivuga utanabizi. Reka nkubwize ukuri kese. Reka nkubwize ukuri kese. Nukuri ndakwinginze. Ndakwinginze mbabarira. Utari wavuga ntabwo uri muva aha ngaha kandi ntabwo uri kuva amahoro. Urambwira aho icyumba cyawe kiri, unansobanurira uburyo utinyuka. Kwanza rambura n'amaboko ubundi. Rambura amaboko. Uburyo utayambwiye reba. Utinyuka urabizi ko Kese. Urumva igise wakizeho ngayibaza atumvisha. Kese reka nkubwize ukuri. Navuka nta n'umuntu ndanareba ari no gusoma nanone. None ibyo ngibyo ndabivuze. Mbwira aho icyumba cyawe kiri. Nukuri ndakwinginze Kesi. Yanze kuvuga. Cyanze kuvuga. Uravuga atakanga byakuvuga. Ndabizi uri umwana wa master pe. Ndakwinginze. None ni gute utinyuka? Wambabare ko nta wundi buzima nifite. Aravuga. Abaye. Yawe takuvuze. Takuvuze. Uravuga ntuvuga. Mwana mwambabare ko. None amaboko yatambikisha wewe. Amaboko utambika ntabwo. Mu gihe utari wavuga ntabwo uri bumanure ayo maboko. Zamura neza. Twajya ntari kumva ibyo turi kumukorera. Nukuri ndabinginze pe. Ndabasabye kandi reka nkubwire rero ntujya wumva inshuro zingahe nakwiyamye. Ariko Kesi nukuri ndakwinginze. Mani wambabariye. Basi nkoresha ikindi gihano ariko kino tukihorere nuko. Wewe. Uziko udakunda byoroshye cyane. Kandi bimenyereza bikagusa. Aragaragaza. Uzi Fera beto. Tumuvuna ibiganza n'intoki tuzice. Oya Ada umva nkubwire. Oya Ada umva nkubwire. Ahubwo umva ujye kuzamfera beto. Cyane tumena amenyo. Oh my God. Nta birimo sibyo reka nkubwire. Ugiye gukoresha fera beto sibyo. Twaba tugiye gukora igikorwa nyine cy'indengakamere sibyo reka nkubwire uko tubigenza. Kumva reka n'ubundi reka nyine yuko tugiye kumutera ubwoba byonyine sibyo. Kuko urabizi tumukubise fera beto tukamukomeretsa. Waretse tukakubita umurenzo we. Turengere sibyo. Reka ahubwo dukomeze tumutere ubwoba ambwire impamvu yatumye agenda nsibya kuriya sibyo. Erega nanjye ubu ndababaye Imana yanyiciye izina ngo ayibaze kwifata njyewe ukunze asomana na cya gihunga ahibaze. Oh my God. Ngo ayibaze ukuntu ari kumva. Waretse tukagikubita n'ubundi. Reka oya nyine ibyo byo ntabwo mbyumva ahubwo ni uko dushobora kurengera. Si ubundi ko umuntu ufite ubugome bukabije ubundi wabwigiye. Ese ntabwo uzi ko papa wanjye yari jenerali mu gisirikare? Yantoje ko ari njyewe uzamusimbura ninsoza kwiga nzahita nanjye njya mu gisirikare. Urumva ko rero ubugome bwose ndabuzi. Papa wanjye jenerali mfite icyenda yabaga yambyukije akankoresha pompaje akancuramisha nkamara nk'iminota 5 ncuramye. Uri mu mazi se cyangwa ucuramye utaye indi? Gucurama no kuncurika mu mazi byose. Naratojwe mu namuwe jewe karate za taekwondo zose jewe niragize igisirikare ako niragize igisirikare. Uri kumva ko rero ubwo rwose bwujuje. Uri kumva rero yananyigishije ahantu wakubita rimwe umuntu agahita apfa burundu. Niba unashaka ko tumwica tukihajya. Oya nyine reka nkubwire ikintu utari kumva. Kubikora batari budufata nta kibazo, ariko ikibazo ni uko badufunga. Ngayibaza badufunga. Ngayibaza ibyo twaduhoze. Si icyo kibazo ufite. Icyo ngicyo nta kintu. Si ikindi gitekerezo. Tugende. Ambabariye ko. Nyine uburetse gato. Oya, mugumisha amaraso. Bumuretse gato, bumuretse gato, manze mubaze.